Nongeye kubasuhuza mwese nshuti bakunzi b'Amagare GAHIMA TV, nizere ko mumeze neza mwese abantu mubana natwe, mugenda mubana natwe mu bikorwa bitandukanye. Mubona ko tugenda tubagezaho ibikorwa by'amagare, ngira ngo abantu benshi nako tugenda tugaruka mu byifuzo byabo, tugenda dusubiza bimwe mu byifuzo baba baragiye batugezaho. Rero kubw'ibyo hari abantu bamaze iminsi bari kugenda bibaza ngo aya magare ya electrique, aya magare acagingwa, batiri zazo zaboneka gute? Ese batiri zazo iyo zipfuye zirakorwa? Batiri zazo zihagaze ku mafaranga ngahe? Mbese usanga abantu benshi bari kugenda bibazaho ibintu byinshi. Ngira ngo murabizi ko ziriya piese twababwiye ko tuba tuzibafitiye hano, ariko abantu bamwe na bamwe batangira kujya bagiramo gushidikanya bitewe nuko bajya babona moto ziri gukora muri kino gihe zikoresha amashanyarazi, bo bakabonaho bajya gucaginga ku masitasiyo atandukanye, hanyuma bakanibaza uburyo babona batiri bikabayobera, bitewe nuko ubona ko ziriya bateri nyine zo ku mamoto zifite aho zibarizwa ku masitasiyo yazo. Ntabwo ariko rero twebwe bimeze, kuko hano twebwe iyo uguze iri gare cyangwa se iyo tugukoreye igare ryawe tukoreshyiraho iyi systeme, tuguha na sharijeri izajya icaginga bateri yawe mu rugo iwawe. Hanyuma rero ngarutse ku bantu bagenda bibaza ngo igare iyo rigize ikibazo cya bateri ibasha kuba yakira gute? Ese nuguhita umuntu agura indi, na cyane ko bamwe bumva ko izi bateri zihenze, bavuga ko zihenze, agahita yibaza ngo ese bateri igize akabazo nuguhita umuntu akuramo akajugunya. Oya, nje kukubwira ngo oya, ntabwo bateri uhita ukuramo ngo ujugunye, kuko izi bateri zirakorwa. Ngira ngo murabona ko aha ni mu igaraje, ni Gahima mubona urimo akora iyi bateri. Ngira ngo iyi bateri murabona ko ni bateri ifite amabuye, nakita ko ari amabuye atari makeya. Namabuye urabona ko ugiye ubara uhereye iruhande, wenda duhere iburyo, namabuye ageze mu mabuye atandatu ku murongo wa mbere. Noneho umurongo wa mbere niba ufite amabuye atandatu, kuba n'aya mabuye yose urebe no hari imirongo ingahe: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Murabona ko ni imirongo 13, buri murongo ugiye ufite amabuye atandatu. Ubwo ukubye usanga ari amabuye angahe? Abantu mwese mwagiye mu mibare, ubwo nahangangiye kuba nabafatira. Ubwo no kuvuga ngo urafata gatandatu ukube 13. Aha, hanyuma ngaho hita wumva aya mabuye agize iyi bateri ari amabuye angahe. Ngira ngo rero nababwiye ko ngewe ntazigera mba mu buryo bw'uburyarya, ahubwo nzajya nzambahe ukuri kuzuye, kugira ngo abantu bagende barushaho kubona bimwe mu byifuzo bagenda batubaza. Mu by'ukuri ntimugire ngo nuko tuba tutabumva, ahubwo tuba tukiri kugira ngo twegeranye ibitekerezo byanyu. Rero ngira ngo ufashe amabuye atandatu ugakuba n'imisitari cyangwa se imirongo 13, uhita usanga ko ari amabuye 78. Ni ukuvuga ngo iyi bateri ubwayo igizwe n'amabuye 78. So bishatse kuvuga ko aya mabuye 78 iyo hagizemo rimwe ryangirika, cyangwa se 2, 3 se 5 se, ntabwo bateri yose ikora. Bivuga ngo iyo ubonye bateri yagize ikibazo, ushobora kwihutira kuyizana kugira ngo tukurebere nimba nta bateri yaba yagizemo, nta buye ryaba ryagizemo ikibazo. Iyo ari ibuye ryagizemo ikibazo, cyangwa se iyo ari umusitari runaka se, imisitari 2 runaka se, ngira ngo murabona ko Gahima abarimo azi tekinika kabisa, agenda areba aho bigenda bipfira. Ni ukuvuga ngo iyo hagizemo ikibazo, ni ukuvuga ngo urayizana, hanyuma iyi bateri igakorwa, ikongera igashyirwamo andi mabuye mazima, bateri ikongera yawe igateranywa, igasubizwa mu igare, ikongera igakora nk'uko byari bisanzwe. Hari abandi bajya batwandikira bakatubaza bati, mbese aya mabateri ahagaze agaciro k'amafaranga ngahe? Ese aya mabateri umuntu yayabonera he ku isoko? So hano byose urabihabonera. Ni ukuvuga ngo iyi bateri ubwayo hari yiva
hanze itunganyije, ariko hakaba n'izo hano twikorera. Hari izo twikorera hano, ni ukuvuga ngo izo zose ni batiri. Ni ukuvuga ngo haruza ashaka batiri yateranyirijwe hano mu igaraje kwa Gahima. Hari n'uza ashaka batiri yavuye mu Bushinwa iteranyije. Rero ngira ngo izo zose iyo ushaka imwe muri izo urayibona, ariko butirwa n'icyo umuntu akunda. Ni nka kundi umuntu avuga ngo ngewe nshaka umwambaro wa caguwa, undi akavuga ati nshaka umwambaro wa mangaza. Ibyo byose biba bishoboka, ariko byose birakora. Ahubwo iyo uhageze turagufasha, tukakwereka, tukagusobanurira, hanyuma ugahitamo bitewe nuko wumva umutima wawe wemeye guhitamo. Aha, ngira ngo rero murabizi ko tugenda tubabwira ko ya magare nibundi agihari. Amagare arahari, abakeneye amagare yo kugura rwose nababwira iki? Murabizi ko ngaha hariho nimero ya telefone aho kuri screen. Ushatse kugira byinshi ubaza urabaza, hanyuma ugahabwa ubusobanuro burambuye. Hanyuma nibutse n'aba bantu bajya bifuza kwamamaza ko nabo tubafasha, iyo nimero mwayihamagara nyine nibundi tukabafasha, tukabamamariza ibikorwa byanyu bikagera kure. Twe turavuga bakatwumva nta kibazo. Niyo mpamvu rero tuba tubabwira ngo tubahaye ikaze kugira ngo muze kabisa tubashe kuba twaba service yo kubamamariza ibikorwa byanyu bikagera ku bakiriya benshi mu gihe gitoya. Reka nigarukire mu igaraje. Hanyuma hari abandi bajya bagira ikibazo cya za controller. Ni igikoresho gikorana n'iyi battery ku igare kugira ngo systeme ize kuba ifite imbaraga cyangwa se ibe yuzuye. Iyo controller nayo hari abantu bajya babaza ngo ese yo ikorwa gute, bigenda gute? Hanyuma bigenda bite? Rero nayo irakorwa, irareparwa. Iyo yagize ikibazo nayo urayizana. Mbese ntanizimye mu magambo, piyese yose ubona ku igare, uko tuba twayiguhaye irakorwa, nta kidakorwaho. Ni ukuvuga ngo wowe nugira ikibazo wemerewe guhamagara iyo nimero. Ahantu hose uri ukabuze ko igare ryawe ryagize ikibazo, hamagara iyo nimero iri kuri screen yawe. Hanyuma nibutse abantu bajya bashaka kwiga, hari abasore, hari abagabo, hari abagore, hari abakobwa bashaka kwihangira imirimo, bavuga ngo dushaka kwiteza imbere. Iyi systeme hari abantu benshi bashaka kwiga kuyikora. Hari abantu bashaka kwiga gukora amagare mu buryo buri hejuru. Mwese twababwiye ko tubafitiye uburyo tubaha amahugurwa kuri ibi bijyanye no gukora aya magare. Iyo nimero nibundi uyihamagaye uhita ubona ibisobanuro byose wibaza, hanyuma ukaba wahabwa n'igihe cyo kuba waza ugatangira ugahugurwa, ubundi nawe ukajya ku isoko ry'umurimo. Ngira ngo ngaye nguko mbibutse ko n'aya magare amwe ya amagare ya siporo y'amavaburayi turacyayafite, aba hari ku isoko. Umuntu ukeneye kuva mu bwigunge akavuga ati ngenda shaka igare ryo kujya ngendaho, ni karibu cyane. Hanyuma tugakomeza tukabana mu bihe byiza byo kubana n'igare ryawe, ugenda udepasa abandi mu gihe babuze uburyo bo bagera ku kazi, ukabona wowe ugeze ku kazi mu gihe kitakurenganya. Okay, reka mbashimire, mbabwire ngo murabizi ko ibiganiro byacu akagaruka tuba tugenda tubagezaho update z'uburyo ibintu byose bigiye byifashe. Mbabwira ngo ibiganiro byacu nakagaruka, kandi mugire amahoro y'Imana. Ndabakunda, mbahoza ku mutima.